mucyaro ni ukubyukira ku kijumba igishogoro kugira ngo ajye kwishura azamenye ubwenge ugasanga ni intambara rero mbwiye Yesu nti uhabwe icyubahiro pe mwarakoze aravuze ndawukumbuye akavura ni kago turebe ko twatera ukongera kamera nuko mwarakoze pe abari iby'ubutwari kubona umwana ameze gutya asa neza gutya abandi bana bo mu cyaro ubusanga bivuruguta basa nabi nta ugira amahirwe nk'aya buri muntu wese ugerageza gukora ikintu cyiza ku mwana wo mu cyaro akamuvana mu buzima Imana ijye imuha umugisha ni ukuri Fabri ugiye gusubira mu cyaro tubiwacu ku ivuko nkuko bisanzwe ngiye nishuri iwacu ku ivuko nigire kwirira umushogoro wanjye natumati muzazi igishimo kigiye kwera muvanga kigiye kwera ejo nimukwa cyenda umushogoro uraburiho nubwo turi mukwa cyenda ko mukwa cumi umushogoro uzaburiho neza ubu agiye gutera n'umutonore nawe uzaburiho umutonore tutonore ibishyimbo sha muze tubihere abanyakigali mwese bagiye gutera tujye kuri hakora icyo bita visit Nyamasheke visit umushogoro visit umushogoro from Nyamasheke visit umushogoro ariko Fabri ni ibiki bintu wari i Kigali byagutunguye Sam ngiyari ifishi ngo bita fishi fire hariya ni fishi fire narayiriye numvira ryoshye pe biryoshye mayonnaise ngese njye nyiryo nariye na watermelon igihasa cyanjye gitukura rega Sam imana ni ingabo imana irakomeye cyane amamvu nshima ati kuba nshyize i Kigali ngabi wawe nkarara nkahirirwa nkamara amezi abiri nkongera ngasubira icyangu ngo abe ari umugisha imana iba yaramaye tugahura kuko n'abandi muntu wankorera ibi ukora byose kugira ngo nize televiziyo yo izo radiyo nkahumeka none ngo nsigaye ndara nzi ngo ukeneye neza neza araka nkareba agasobanuye neza nkareba amakuru kuri Kiss FM ngo aracyari ngo nimba ngo ndayiro valence papi BTN TV ndabona bareba cyane mvu menye amakuru uri i Kigali nkakurusha kuyamenya kandi ngende icyangugu niyo mpamvu mbabwira ati wowe urinde iryo jambo arandivuga Samu nuko kazata umwana wahishe impano ye ngo ayihishe hanze sibyo impano ye nazayihishe hanze kuko reka yisohore nimero Samu ndakeka yishyiraho mpamvu mbwira ati umwana wanjye afite impano ariko nabuze uburyo ayisohora Samu ntabwo ari umuntu mubi azakubwira nakubwira si impano imeze ute niyumva ari nziza azayipromotinga igere kure hari benshi bazamuye nanjye ndimo ba karyuri icyo ni cyo njyewe njyana neza hari benshi yazamuye Samu hari abantu Samu yazamuye benshi kandi bageze kure muranjye mfite urwego runini ndatambuka nkumva ijwi ryanjye riravujwe ariko uzi iyo nambutse nishora arakagugu nijoro nambutse nkumva umuntu avujwe arahita avuga dore Fabrice ari nijoro basi ariko umuntu nkabirumvikana ariko nijoro mva navuze ngo dore Fabrice ryaba ari izina rikomeye cyane kuko umuntu yakumenya nijoro njya ahantu hakomeye nkumva bavuje ijwi ryanjye ahoroshye ijwi ryanjye nenshi ko yabona mu mujyi w'abanza ariko ngera no mu cyaro nkumva bavuje ijwi ryanjye niyo mpamvu Imana irakomeye Samu cyane yawe irazwi igeze kure pe iyo bonye Fafa ngira ngo ibyo ari byose wamutanze kumenyekana nawe ukabona urwego agezeho ari uw'inyamasheke Samu niyo mpamvu Nyamasheke haturuka imigisha cyane Nyamasheke buriya haturuka benshi haturuka imigisha dore nka dore imbogo niwe havuye aje i Kigali aragafashe gusubirayo biranze ariko njye naragafashe nsubirayo nubwo kaje kongera kakigendera ariko pe oya gusubirayo tuzasubirayo reka turekane n'amagambo ya Fabrice reka nshimire Bruce Meredy cyane yarakoze njya nkunda kubwira Imana ntiwaranyoroshe ntiyamenya ko ndi umukozi wo mu rugo aza kundeba atitaye ku cyubahiro cye nuko ari aradeba amaze kudeba ntago kuba ndi umufana we no kubona arimbyira ndirimba aribyo byari kumuzana n'imbaraga z'Uwiteka yarakoze nongere nanashimire Ange Kagame mubwire ngo take you Ange warakoze urasa na papa wawe kumpostinga byonyine gusa kumpostinga ngo ntajye ahemwa kumva dore imbogo ni ikintu cyanejeje ni ikintu nageraga mu bandi bakobwa barangije kaminuza basobanutse nkasangira nabo ntakwiye gusangira nabo rero ndabashimira cyane umuntu wese wagiye agera uko ntera inkunga haba kumpostinga haba kumfasha mu mafaranga haba kungira inama abo bose Imana ibahumugisha. Oho ndikumva ukubiye. Niki kigutunguye? Ange Kagame aragupostinga. Yaramupostinze. Yesu mwami. Urumva ko Nyamasheke yari abanyamugisha. Yesu mwami we. Fast yari yaraguteruye. Iyi none Ange Kagame aragupostinze. Nyamasheke urakarama. Ange Kagame aragufoda ati ntabwo nzaturuka kureba dore imbogo. Ati sinjya mwemwa kumva dore imbogo. Kandi urabona iyo uvuye mu ntara ntubuzwi ntabwo ubura umusitari usanzwe uzi. Ariko ukagera i Kigali. Ubona ukoze ikintu nk'umuyobozi ukabona yagishimye ukabona yagikunze ni ukuri n'iby'ubutwari ariko ngo waramuhamagaye yateruye agatelefone ati
Aro. Amakuru yakuriye imihanda nyine uhura n'abantu wagera mu bukwe wagera mu bitaramo ati twabonye gupostinze rero ati ngaho uzamuvugishe wagira ubwo uhura n'abajepe atura umufana wanje hanyuma ukamubwira atari ko wazampaye nimero zawe ubwo ro bakazi guha bitewe nuko babona wa mugani cya gihangano yakishimiye ariko ntago ari we witaba ya telefone nimero zi wabwiye niki ko zarize nimero barazimpaye bitewe n'uwo nari nzi hawe kuko arinda hariya ni umuyobozi nawe ntago nari kuzishidikanyaho ngo ntago ariza huko numvaga ko ari buzitaba kuko naratashye njya mu rugo nditegura nza kuza kujya ahantu ha bucece ahantu numva nta kintu kiri bumusakurize ndahamagara maze guhamagara numva ni umugabo witabye ese ko nari nzi ko ari we uri bwitabe abanumva ni umugabo ni wenda burari kwita ku banawe ndase n'umutware wiyitabye abari ko ntekereza ntireka ntegereze ararita bataro nanjye ntimuraho nyakubahwa turinde ndi Valentina ati Valentina wuhe nti Valentina nti waririmbye dore imbogo urashaka nde nti mamane mamane nde mandenge y'ingoma ati rero ati ntago ari we witabe telefone ati njyewe ndi umujepi nijye ushinzwe kwitaba telefone ati yari ngombwa turabimubwira iyo atari ngombwa ntago tubimubwira ati ariko nkumva ari kuvugana n'undi ngo uziko twabonye yari amupostinze wano nkumva ari kubwira nka mugenzi we uri ku ruhande ariko narababaye cyane kuko numvaga ko turi buvugane kandi mu kuvugana kwanjye nawe nari kubanza ngo mwarakoze narangisa nkavugane ni ukuri uzambarumi ivatini yaba iri ku ngero y'umwana reka rero nimara kubona ari uwo witabye mpindukane yese umutuke ko nibakubambye nabi mbara kubanza mwana kubambye nabi buri mfira urwo rurimi ari umwana w'umuntu bw'ibyo bintu waramucyuko kuko numvaga ko ari ibitangaza kuko numvaga ko abantu bose nyine bahura na perezida nanjye ndi buhure nawe ubwo rero biza kurangira mbwiye ati uzajye mu bitaramo ho yaje mu mikino y'imyidagaduro si ibintu nk'ibyo ngibyo ariko numvishije mbabaye pe birambabaza kuko atari wigize gute witabye ariko hejuru y'ibintu byose hari imana ikomeye nashimye imana cyane kuba Bruce Melody yaraciye bugufi agahura nanjye nyuma ikamuzamura ikamuhuza na perezida akora ibintu byiza ahura n'abari hasi imana igomba kumuhuza nawe n'umuntu ukomeye ngayi hehe ubwira n'ukuntu watinyutse Bruce Melody ndakwanga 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 mushaka na unyange ahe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 
ageze abana nibatahe abasore baze yubaho rero imana izamumugisha merutse kubona umukecuru uri Musanze uvuga ngo aramufanangwa ashaka guhura nawe rero nta muntu n'umwe ufite nimero z'abastari bose sibye Yesu wenyine pe nimba mushyigikiye mu byakora nabona agavuga ati ngiyewe hari akantu nzamubwira ako kantu nawuza kariko ariko nimba yumva yizeye imana azamubona kuko imana ishobora kugutambutsa urwego rumwe ngo ukurenze urundi utayubaho rero ngereho ko no kuvuga umuntu umukecuru uvuga ati ngiyewe Bruce Melody ndamufana nzamubona mubwira akantu abantu bayo bako kantu aragaki yego cyane ngira ngo iki kiganiro tugikoze n'umundi ngira ngo Fabrice ugiye gusura ku ishuri umuhimpanuro unamwaturaho ibintu byiza ajye gusubira inyamasheke inyamasheke urahazi ni kwivuko ni mu rugo ajye gusubira kwiga ajye mu mwaka wa gatandatu agomba kwitegura ejo bundi akazatsinda ikizami cya leta kandi umuhigo nawe ufite umwaka utaha haryo kuzagira ute ubwo jakora mu kiganza cyamuze kuri igihugu niwe wahize se niwe muhigo wahize niba umudamu yaraneruye umanugura mu kiganza cyamuze nkaba ninjiye muri famiye yose nukora mu kiganza cye gusa ugatabiza kunezeza ariko wa muntu uri kumva mu kiganza cyabo ugiye gukoramo